isoko iyo ugiye kugura amavuta aya rero ni amavuta y'abantu bafite uruhu rwuma ni amakereme yo mu maso kenshi nk'uko mubizi si nkunda gutanga amavuta usiga umubiri wose uhereye mu maso nkubwira ko ufata ayo mavuta yo ku mubiri ugafata na kereme yayo wabishobora noneho nyine wagize n'ubushobozi birenze ukaba wafata kereme zayo ukaba wafata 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 ibyo ngibyo iyo ungezeho ndabikubwira nkabigufashamo aha rero amavuta Tubasuhuza tubasuhuze nshuti bavandimove beza majiki tivi nibwo dukunda guhurira mu biganiro byacu by'ubwiza imirire iboneye iterambere utuntu n'utundi turabakunda muri abantu b'ingenzi kandi muri abantu duha agaciro mwubahwe kandi mugubwe neza mugire ibihe byiza tuhuje mu biganiro byacu by'ubwiza tugushimire wowe ufata umwanya ukareba videwo zacu katwitaho kaduha agaciro uri umuntu w'ingenzi uri umuntu udutera imbaraga rero nkuko dukunda kubivuga tugiye kuvuga kuri aya mavuta atuma y’abantu bafite uruhu rwuma ngeze musobanuraho abantu bafite uruhu rwuma urw'amavuta n'uruvanze sinzi niba mwese mwamwe abibonye ariko mubaye mutabibonye reka nyine gatoya kugira ngo twihute tuvuge ku mavuta bakwiye gukoresha uko ameze abantu bafite uruhu rwuma ni abandi akaraba atakwisiga akaba umweru hari nakiriye mu minsi ishize we watemukaga ukabona ko henda kuzamo amaraso mu ruhu ukabona hajemo imirongo y'umweru tumurangira amavuta arimo za ire kuko we byari ku ruhu ntabwo byari mu maso kandi ubundi ruhu cyane cyane turubonera ariko urwumva aho ushobora no kwibonera ku ruhu rwo ku mubiri rwo ku maguru n'amaboko ariko waba undi usiga amavuta ntamufate ukabona araba umweru ukabona aravuvuka ukabona uruhu ntabwo rufata nta mavuta ushobora kujyaho ngo umenye ko yisize abona abafite uruhu rwuma abafite urw'amavuta ni wa muntu uba atisize ukarabaye amarinete mirongo itatu agasa nk'uwisize kandi atisize amavuta rukunda kuzana ibiheri uretse ko n'urwuma ruzana uduheri duto duto ariko urwuma urw'amavuta rukunda kuzana ibiheri rukunda gusanga rwazanyemo ibiheri iyo ari abantu bisigamo

usigara ufite tashi yo kumenya amavuta bijyana iyo wamaze kumenya ubwoko bw'uruhu n'amavuta bijyana bituma utabishywa ku isoko iyo ugiye kugura amavuta aya rero ni amavuta y'abantu bafite uruhu rwuma ni amakereme yo mu maso kenshi nk'uko mubizi si nkunda gutanga amavuta usiga umubiri wose uhereye mu maso nk'ubwira ko ufata ayo mavuta yo ku mubiri ugafata na kereme yayo wabishobora noneho nyine wagize n'ubushobozi birenze, ukaba wafata kireme zayo ukaba wafata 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 ibyo ngibyo iyo ungezeho ndabikubwira nkabigufashamo aha rero amavuta y'uruhu rwuma nkwibutse ko abantu bagira uruhu rwuma kenshi bibanda ku mavuta arimo amande de arimo ariga arimo koko nati cyane cyane kokonati nati iyambereza ku mwanya wa mbere hanyuma na ariga ni amande dusi abantu bafite uruhu rw'amavuta bibanza cyane ku mavuta arimo vitamine C kuko niyo yumisha ariko mu maso bakitonda cyane kubera ko bakunda kuzanamo ibibazo aya mavuta rero ni amavuta y'abantu bagira uruhu rwuma akangaka karimo na asidi ya riyonike ubwo nibyabi bituma uruhu rudasaza hanyuma aka ni k'amanywa na nijoro ntabwo ari zimwe, urabona ko atari kampani imwe ntabwo ari uruganda rumwe ruyakora aya ni aya eliza jonesi hanyuma aya ngaya ni nubwo tudashobora kwitega k'umuremyi yatwongerera ngo aduhe ishuri ye n'iki mibereho yacu ivuze yaduhaye isoko y'ubushishozi niyo mpamvu amahitamo meza ari ugutama amavuta ajyanye n'uruhu rwawe byose bishoboka werekeje amaso yawe n'umutima muri beza kosmetike isho beza kosmetike isho udukora mu nyubako ya shirike iri muri pulo ya zeru neza neza mu muryango nimero de zeru cumi n'icyenda akanyenyeri zunze ubumwe gatanu aho urahasanga amafoto y'ubwoko bwose yaberanye n'uruhu rwawe wizeye yaza kuduhamagara duhamagare cyangwa twandikire kuri watsapu zeru karindwi mirongo inani n'umunani mirongo inani n'icyenda mirongo ine na gatanu makumyabiri na karindwi iwacu twizerera mu bwiza bwanyu wa beza kosmetike shopu ntaya champusi aya ngaya rero mugomba kuyamenya kandi mukamenya n'uburyo muyakoresha bota keya niko yanditseho hanyuma ikintu ugomba kwitaho mugihe ufite uruhu rwuma ugomba gushaka amavuta y'ama idarata idarata ni ukuvuga ya mavuta y'idarata uruhu atuma rutoha ku idarata uruhu ni nko gutuma buriya iyo ikintu cyabaye yideze idarata kiba cyumye amazi yagishizemo agishizemo ku idarata uruhu rero ni ugutuma rusa nk'urugarutsemo amazi iyo rugarutsemo amazi rero rusa nk'urutota iyo rujemo rero gusa nk'urutota ruba rwazanye itoto akenshi abantu bagira uruhu rwuma basaza mbere kubera ko aya mazi iyo yashize mu ruhu iyo uruhu rwumye amazi aba yarushizemo ruba rwabaye dezidarate iyo rero amazi yarushizemo rukuma ruratangira rukizingazinga ni hahandi ubona uruhu rusa nk'urwumye kandi mu by'ukuri rutumye cyangwa se rushaje kandi mu by'ukuri umuntu adashaje nguko ngayo rero amavuta atuma uruhu rutuma ku bantu bagira uruhu rwuma witonde cyane gukoresha ibintu birimo karoti birimo papaya birimo icunga birimo biriya bintu by'amavitamine C. wirinde kuba ufite uruhu rwuma ugakoresha vitamine C. iyo ufite uruhu rwuma ukoresha vitamine e narabiberetse naberetse ama oyiro naberetsa ama kereme n'ubundi nacyo kuyabereka witonde cyane mu gihe ufite uruhu rwuma gerageza ukoreshe amavuta y'idaratu ruhu hanyuma unakoreshe ibintu birimo vitamine e kuma ma uwire cyane cyane n'amaserumu witondere amavitamine e witondere ukoresha vitamine C ubireke ukoreshe vitamine e inguko nga yo aya ni amakereme iyi ni iya kumanywa na nijoro iyi ngiyi ni iya kumanywa gusa cyangwa se nanone na nijoro ushobora kuyikoresha kumanywa na nijoro ituma uruhu rusa nkaho rubusitinze rugize imbaraga rutakaje bya bimenyetso byo kwangirika kwarwo utudukereme ni twiza cyane mutugane nawe ngira nasubiremo ko aya makreme ntabwo ahindura uruhu abantu mufite uruhu rwuma mukambwira ngo murashaka guhindura uruhu nyamuneka ko ibintu bihindura uruhu biba birimo vitamine c ndabaho iki bisaba kwitonda hari ushobora gusanga ugiye ahandi hantu ku mucuruzi agahita aguhereza ati genda wisigage ibya karoti noneho rukuma kurushaho abantu bajya bamubagara kenshi nagiye ahantu bampaye amavuta nsanganyire uruhu rwuma none rwarumye kurushaho rero mwitonde kandi mukomeze mugire ibihe byiza turakubutsa ko dukorera muri shike kuri girawundi fulo umuryango ni de zeru cumi n'icyenda akarongo be gatanu nkunda kuhagera mu masaha sita cyangwa ukampomagara ukansaba gahunda niba ukeneye ko kongufasha by'umwihariko ikindi gihe ushobora kuza ugasangamo abandi bantu n'umwana ugufasha abo bana barimo umwihangane mukorane nabo mugerageze ibibananiye barambaza nkabafasha ariko nabo mubakire kuko bamaze kubimenya turabigisha bakabimenya rero mugerageze nabo gukorana nabo bamaze kubimenyera nko kubapinga nko kubapinga hanyuma ku bantu bagejeje imyaka mirongo ine mirongo ine n'itanu bagiye kugera muri menopoze abo ngabo murabizi nyine ko uruhu rwanze bikunze rukunda kuba dezidarate imenyereze gukoresha amati edi nushaka no gushyiraho akandi kantu gakeka gukesha ariko wimenyereze ati edge mugubwe neza mugire ibihe byiza mukomeze mukurikire ibiganiro byacu kandi wibuke gutanga sabusikarayibe na ushayiringa videwo zacu zirayikinge ibyo ni ibintu haruguru itumiza ari tubizi dusaba umunsi ku wundi turi abafatanyabikorwa byayo twemeje gukorana nayo namwe ntamumwemere dukorane namwe kandi kuba waraduhisemo n'iby'ingenzi wongere wubahwe mugira ibihe byiza rero uhamagare kuri nimero ubona muri icyo kiganiro niba udahawe serivisi nziza ugasanga dufite sitiresi cyangwa twagize kominikasiyo nyinshi umubiri wananiwe kuko twambaye umubiri gerageza utwumve hanyuma wongere uzadusabe tuvugane tuzagufasha. murakoze mugire ibihe byiza bayibaye